hari n'undi wigeze kuvuga ngo Kagame yapfa ndavuga ni Kagame avuga n'uwe nari umugabo twari kumwe hari haruguru ngo Kagame ntibibonye babi biciye muri ruzo Kagame avuga se ni perezida yego aravuga ko perezida Paul Kagame yapfuye ngo nta kibaho ariko abantu bamwe barwaye kandi bumva ngo ni padiri ese abantu barwaye mu mutwe cyangwa waciye hano nonaha haciye hariya kuri sante nawe ni murizo hariya nimereye neza cyane aho cyane rameze neza ariko avuye hano bamwe ahubwo abantu bavuye mu nzira babaza ni muko batenewe na fandi yaraje afande de perezida Paul Kagame none akavuga ngo ukiga kibaza ariko aba bantu muhagarike gabu video muzana bucafu mu bantu ngo noneho turamubonye ngo noneho haciye hayabaye kibona umwe muzigiye kishize ngenda bizi neza numvishije hano umupadiri wabivuze hari abandi bantu bagiye babivuga ariko bari babivuze mbizi neza amakuru ngewe ndayafite atari imbarirano uko nayafashe ntimukuze ariko ndayafite neza. Twongeye kubasuhuza bakunzi bacu muri kuri Gisovu Kibuye TV na Gisovu Kibuye Kigali TV. Mukomere mugire ibihe byiza, mugire intangiriro nziza z'umwaka, urugamba kandi rukomeze rutunogere, urugamba rukomeze ruduhire. Ntatinze ngira ngo murabona ko agatsiko gakomeje kukira amabuno yakwa mwene wa David mu kirere. Uyu mugabo rero muramwumvishe yitwa ngo Marongo muri professeur. Sinzi rero mwumvishe neza ibyo avuze. Agize ati ejo twicaye hariya nuko giye kora ibintu biciyeho muri CNN se ngo bivuga yuko ngo Perezida Paul Kagame yapfuye, ngo abonye bayica ahantu mu kabari bari kumwe na mugenzi we, ngabona ngo biciyeho mu makuru ngo ibyuko ngo Perezida ngo yapfuye nyine kureba. None nkajya mbabwira abanyarwanda nibaze iyo televiziyo byaciyeho aho yaboneye mu kabari, akabona kuri CNN, akabona kuri BBC News biciyeho handitseho ngo Padiri Nahimana yavuze ko Perezida Kagame yapfuye. Icyo numva ko ni ikinyoma, birababaje gusa nk'umuntu wakabaye umunyabwenge ubwo ngo yageze kure, ubwo ngakoresheje ubwenge bwe bwose. Ikindi ati nuko ati ngiye kubona mbona abantu baraje baje ngo habaye iki, baravuga ngo batwigije ngo ngo His Excellency ngo yarahaciye, kandi mukandi kanya yavuze ngo ngenda nireba ngiye kubona mbona ngaciyeho baragiye. Ariko ibyo icyo ushaka kubereka abanyarwanda nuvuga ngo iyo niyo defense ya nyuma y'agatsiko. Mu byukuri ntavuga ko yamubonye, abanga bose babwiza ukuri, ntavuga ko yamubonye cyangwa yamubonye, oya abo duhurizo bose yaba nawe ndi bishinzi y'ubwami Victoire Immaculée yagize ati imodoka ze cyo tukazibona rwose, ati nanjye ejo nzanciyeho ndazibona rwose, ati zanciyeho. Ntabwo yigeze avuga ko perezida yamuciyeho, bose bavuga ngo imodoka zaciyeho. N'uyu mutipe rero we imodoka muzicaho ngo nabajije ngo bigenze gute, ngo ni imodoka za His Excellency ziciyeho, waciyeho mu modoka niyo mpamvu batwigishayo. Nawe ubwe ntiyamubonye, kandi ngo ni professeur ubu nyine bwakoresheje ubwenge bwe bwa nyuma ngo mwe kubeshyuza yuko Perezida Paul Kagame atapfuye. Perezida Paul Kagame yarapfuye, ntazagaruka, nta cyamuzura, kubera ko kwino si umuntu apfa inshuro imwe. Iyo wapfuye ugapfa ngo wagiye, iyo upfuye ugahembuka baba bibeshye ku izina ryakoreshejwe. Uwagize igihumura, waguye muri koma, ariko ntuba wapfuye. Twere icyo tubahamiriza ko nuko nyakwigendera Paul Kagame yapfuye byo gupfa ubutazagaruka. Uyu mugabo ikiganiro cye cyasekeje ariko kirimo ububwa bwinshi. Baravuga ngo ububwa bwinshi kubera ko mwabyumvishe nawe nyine yatukanye atuka abantu ngo bemeza ko perezida yapfuye ngo kandi imodoka ngo ziceho rwose. Nkavuga ibi aba ari umuntu w'umunyabwenge atari kibwa nk'izindi mbwa zose yakora iki? Ubwo impamvu ngo zose nuko hari nyinshi numvishe muri iyi minsi by'umwihariko mu mpera z'uyu mwaka mu minsi mikuru. Ugasanga izo mbwa zose umwana w'uyu mugabo Professeur Marongo ati ikibazo ntabwo ari kwibaza aho perezida aherereye, ikibazo so kwibaza impamvu perezida amaze imyaka 2 ahagarara imbere y'abaturage. Twatwara ibigeretse rwose abandi perezida baraterana barahura n'abaturage babo, amanama araba mu bihugu byose byo mu karere. Aho kugira ngo bibaze ahantu umugabo yabaherereye cyangwa se ngo bashake impamvu padiri na bagenzi be babemeza ko Paul yapfuye. None icyaha ni ukuvuga ko icyaha no kwibasira padiri na bagenzi be. Niba mwumva ubwenge bw'abo bantu kandi ngo nabahanga cyane ngo dufite mu bakomeye wa professeur ngo bigisha muri za university nyinshi. Ikibazo ntabwo bibaza ngo impamvu hari bitage, impamvu hari ikibazo mu Rwanda, impamvu hari abantu bibaza ikintu, impamvu nkaidamanje barabivuze ari Kigali, impamvu perezida nyaperezida Barafina Chiko Fred yakibaza icyo kibazo ari Kigali, kukibaza gusa. Impamvu nyabanda bose bibaza icyo kibazo bati uwari perezida wacu yaburiye hehe, yagiye hehe? Bo ikibazo ni ikihe? Ngo ya upadiri ngo ushaka kubika ngo perezida ntese ubwo utabaye igicucu n'ibindi byose. Mwanyihanganira kuba ntukanye rwose
ubwo ndasubiza uyu mugabo ko yatangiye kandi aje gutuka abantu ngo nyine ngo bavuga ko perezida yapfuye ngo kandi yarabonye imodoka zicaho muri bishi imodoka zicaho ngo mbaza abantu ngo barambye ngo imodoka ngo zahize license ziciye ngo zafandi abanyarwanda none se ubwo ushatse gutuka no gutukana watuka uwe hagati ya nahi Imana n'uyu mugabo Marongo ushatse kuba netre ntubogame ntugire ububogamira ninde wasubiza igitutsi uvuga ko igihugu kitakiyobowe igihugu gihagaze nabi abaturage bamaze imyaka 2 yose ya myaka 2 ishize nta muturage nta muminisitiri urabona perezida wa repubulika nta mudepite urabona perezida wa repubulika ariko murabizi ko inteko ishinga amategeko imaze imyaka 2 ifunze inshinzi bwami yari ati ngewe nahuye n'imodoka zicaho zisanzwe zitwara perezida nacyo birimo ubusa Tito Rutaremara padiri yamwaje ati watuhamiriza ko umukuru w'igihugu koko ahari nta kibazo afite cyari ibintu gusubiza none se ubwo murumva padiri yaba ataratanze abagabo akakora ibishoboka byose ngo makuru aze barafinda kubera urujo mu baturage ibibazo biri mu gihugu yibaza umukuru wabo ari ibibazo impamvu ibintu bigenda nabi ati nyabuneka urujo rwavaho uyu mugabo cyangwa se uyu Marongo profeseri nawe yivugiyeho nabyumvisha ati nagiye kubona mbona biciyeho biravugwa ari hano Kigali nagiye kumva nanjye biciyeho ati kandi nari maze kumva imodoka ziciyeho mwumva ko ntababwira ko umuntu ahari aho ntemeranya nawe we aremeza ko uwo muntu adahari ariko akabicurika aho ntemeranya nawe ni ukwibasira aba bavuga ko nyine haba hari ikibazo akabitanga ibicucu profeseri Marongo igicucu niweho rwose buri gicucu rwose cyambaye n'ikoti ry'ubucucu wisiga ayo mazira ntoki kubera iki wakicecekeye Abanyarwanda agakiko gaho aho kageze kakoze kuri za nshinzi z'ubwami birananirana bakora kuri Magere Tom birananirana bakora kuri ntaho batakoze bahamagarira urubyiruko ngo nirujye kwamamaza ko perezida ahari none se abana baramamaza perezida ko ahari haraho bahuriye nayo ngo babyemeze mwabonye ko ibyo bintu byananiranye rwose niba amaze ibyo hamagara urubyiruko ngo rujye kubeshyuza rurabeshyuza iki rurabeshyuza gute ngo rujye ko perezida ahari ndetse perezida ahari yacitse umunwa wo kwivugira yacitse amaguru yo kujya imbere y'abaturage urwo rubyiruko mushaka gushyira mu kaga mushaka gutangira kwica mu gihugu gukora akazi Abanyarwanda bavuga iki baze ko igisoza hagati inyamara perezida ubanza hari amafoto yarabonye imyaka 2 se ngira mwabonye ko muri bisi bahagurutse n'indiga guhuma ngo nyaboneka ngo nimujye guhangana bari abantu ngo ariko ko perezida yapfuye umuti wabyo wonyine ni ukugaragaza uwo perezida imbere y'abaturage ku buryo bworoshye rwose nta mananiza nta urakaje undi nta nurakariye undi niba perezida intwara afite yonyine ariyo kuvuga ko perezida yapfuye mukaba muri guhagurutsa abantu bose ngo bajye guhangana izo energy nizi kimwe gupfusha ubusa muhagurutsa abana magana angahe mukabashyira mu ngando mukabagaburira iminsi 70 ingahe muri kubashyiramo ingengabitekerezo ngo kujya guhangana n'abavuga ko perezida yapfuye murarwana ni iko byoroshye ngo ni za byose bashaka perezida wanyu naboneka imbere y'abaturage padiri nayo Imana azongera kuvuga iki gisobe kibazongera kuvuga iki abo kwikamba bazongera kuvuga iki ko muzambote mwakojeje isoni ndabibutsa ko imyaka 2 ishize tubaha iyo nama munibazane Paul imbere y'Abanyarwanda basenye iyo opposition nshyashya yiyubatse izo zari tubi n'abana mwabakorera mwazana icyo gipfu mukagikira hariya bakakireba mwafashe uwo murambo mukawugeza imbere y'abaturage b'Abanyarwanda urubyiruko mukabwira muti dore ngaka karapfuye koko ariko ni mufatanye ni mudufashe tugire gutya na gutya ni mubaho ukuri iyo mbara kuba ukuri kwanyu nyako buryo muraguhaye ukuri ubona naho uhera umudefanda hasumura zabakubwiye ngo ngo ko perezida yapfuye muri muhaguruke mumugire mubwe katapfuye ngo munyomoze perezida Paul Kagame niwe kunyomoreza koko perezida Paul Kagame tumenyera imbere y'Abanyarwanda akazi imbere y'Abanyarwanda ibibazo byinshi bigakemuka iki none se habaye iki mwaramusiritse se yamize gufase yitambika mu muhogo nimubuza kongera kuvuga Abanyarwanda kazi yamize gufa tubaho umutisa bari kuremo ariko igihugu cyongere kiyoborwe Abanyarwanda byirwa mwagoye ngo mugomba kujya kunyomoza umunyomozi katapfuye barafida ati hari ikibazo cy'abaturage ibibazo bya perezida urumva ko barafida ni perezida nya perezida ko ni perezida w'abaturage urumva ni profeseri ni ikibazo yibajije urumva barafida kuba yakifuza ko nawe profeseri imunyenye ufite zashira urumva ko barafida ni umuntu wagatangaza ni umuntu uhebuje ahubwo kuko urabona ko biri kwa barafida gusa biri no kwa nyakwa profeseri Marongo iwe mu cyumba nahanywera muri bagenzi be nabo bafite ikibazo barakibaza izo munyenye bafite no kwibaza ibibazo ibyo barafida hamagariye ngo bikemuke bijye ku karubanda urwo rwikeke rurangire Abanyarwanda barafinda avuze gutyo ikintu cyakozwe n'iki ribu niyo iza ngo imujyanye indera kumuvuza ribu se ijya mu by'abarwayi gute ribu se c'est pas possible ariko ni bwabwenge bwabo murangira ati uri ikibwa nawe rero saza ubundi bitekereje ko mwakoze si ucyucu rwose oya iyi ko mwakoze y'abarafinda
yomwe mu bitekerezo mwumva mutari utubwa ry'ikoko ukuntu mwakiriye ubwenge ukuntu mudagifite n'ubwenge ariko n'urubabungamo nyine nta kundi iyo baza ko abandi bantu bazima bafite ubwenge ntabwo hirya agomba kugaragara muri iyo kese kuko n'ubundi baza kumutwara bamujyanye kuri RIB ariko baza kuba abanyabwenge bari guhita bahagurutsa ibitaro bakorera inzego zishinzwe ubuzima zikaza kuba baratinda zikamutwara kubera ko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe bikaza bikozwe n'izo nzego z'ubuzima hakaba hazamo inzego z'umutekano mu kagari no mu murenge ariko RIB ntiyari ifite kuhakandagira ije ngo imufate bari imushyikiriza ibitaro iryo yicarubozo muri gukorera umugabo rizabazonga icyo kintu cyonyine mwakoze kizabahekenya paka hari udukosa twinshi mugenda mukora icyo kintu mwakoreye baratinda uvuga ngo umuntu uri muri iyo ku wese iherewe murangira ati ntushobora kuzayihonoka bibaho mu buzima bwawe kuko bizaba ngombwa ko hatanga ibisobanuro uburyo ki enopoza politiki mu gihugu atanga afatwa na polisi kubera ikibazo yibajije gusa na RIB ikamujyana mu bitaro gutera inshinge z'ibisazi mu gihe yabajije ikibazo ku mugaragaro abariza abaturage ikibazo mu by'ukuri gifitwe n'abanyarwanda bose nk'uko Profeseri Marongo yabitangaje mu ducucu ibi byose n'ivurugutamo nuko abantu benshi nabo bisinziye simbiza ko n'ibintu bibaho ibisobanuro by'ibiri kuba mu gihugu Marongo ngo yabibonye kuri televiziyo ngo nari mbona icyaro turi kumwe ndabibona ngo umuntu avuga ngo yishe ko perezida yarapfuye yabibonye kuri CNN Marongo yabibonye kuri Al Jazeera mwagiye mu mutwe kabisa yabibonye kuri Al Jazeera ikindi kibazo gihari mu Rwanda gikomeye ni ikibazo cy'abanyarwanda bagenzi bacu bagera ku bihumbi byinshi nkuko tubibwirwa ariko byibuze twamaze dufite akabari amazina y'abantu bagera kuri 200 bakomoka mu turere dutandukanye tw'u Rwanda mu karere ka Rulindo Burengera Kirehe Kayonza Gatsibo Gicumbi Rusizi Nyaruguru Gisagara Huye na Ngoma na Kirehe ndumva nayivuze abanyarwanda bo mu itorero ry'abadivantiste munsi wa 7 kubera guhirwa bukware n'inzego ngo z'ubuzima ngo baterwe inshinge za covid inkingo barahunze kandi bagurisha inka zabo nko muri za Gicumbi na Gakenke na Musanze barangije byambikira umupaka baragenda ubwo impungenge zihari muri kano kanya mu nshuti zabo bantu no mu matorero baribaza niba abo bantu koko barabashije kwambuka imipaka bakajya hakurya y'imipaka y'igihugu cyangwa se niba abo bantu baba barishwe n'agatsiko abanyarwanda abafite amakuru y'abo bantu mushobora kuyasangiza kugira ngo byibuze abo mu miryango yabo igiyeyo nabo hafi yabo batagize amakuru ahagije byibuze bagire amakuru niba bari ko abantu babo cyangwa koko se baba barapfuye nyabuneka mukomeze mufatane mu mugongo mukomeze mube umwe twese turwanya agatsiko ndashimira cyane abadivantiste benshi batwandikiye batubwira bati yewe bati kama mbaya ati aho kugira ngo bazadutse bishinge ku ngufu twiteguye gushyira ubuzima bwacu muri serivisi zo guhindura iki gihugu tukirukana amabandi ati kuko ibitari Burundi ntibibe Kongo ntibibe Uganda ntibibe hehe kuki babituza naho twebwe ati iyo ni shitani tugomba kuyitsindana bameze kose ukigira gupinga urapinga ubutegetsi bunubu yose ubutegetsi buriho burakomeye bwifashe neza burayobora igihugu burayobora abaturage noneho ukaza ngo uri padiri ari umugabo nigeze kugera umugabo bakavuga ngo ejo bundi abonye abana babanye Kongo hano hirya wigaragambya ngo barahamba Kabira ntabwo ari Kabira Tshisekedi bakajya mu mihanda ngo bagiye kwamagana ngo bagiye kwamba Tshisekedi ariho yibereye neza nawe yibereye mu munyenga niko babyita cyane ko twabyitaga ari umunyenga ameze neza wowe mugiye kugira hariya ipantaro yagucikiyeho ibyo yabyakurenze ngo yapfuye hari n'undi wigeze ngo Kagame yapfuye ndavuga ni Kagame avuga n'uwe nari umugabo twari kumwari haruguru ngo Kagame ibibonye babi biciye muri ruza Kagame avuga se ni perezida ngo aravuga ko perezida Paul Kagame yapfuye ngo ntakibaho ariko abantu bamwe barwaye kandi bumva ngo ni padiri ese abantu barwaye mu mutwe jewe waciye hano nonaha aciye hariya kuri sante nawe ni nkurizo hariya nimereye neza cyane aho cyane rameze neza ariko avuye hano bamwe ahubwo tumba abantu bavuye mu nzira babaza ni muko bateneyo na fande yaraje afande ni perezida Paul Kagame none ndakavuga ngo ukiga kibaza ariko aba bantu iyo ni siyasa ukora iyo siyasa yo kuvuga ngo iyo ni siyasa gani ni nk'amadini burya no muri siyasa harimo abantu bakora siyasa ari complete wakiga kabisa hari n'abakora idini ari wakiga ariko nyine wowe nawe waba umugingo ukamukurikira nicyo gituma ugomba kumenya wowe ntubwire wa mwana ugomba kumenya aho urakuze urumva iby'ibigoryi birirwa n'imbwa nyine ugomba kugira nk'abo umuntu wese wize wagenze wa